ndabashimiye. Mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu ndagira ngo dusenge twiragiza Imana aho uri hose, aho waba uri udukurikirana kuri radio Authentique, kuri televiziyo Authentique, na uri mudukurikirana kuri Facebook ndetse no kuri mudasobwa uciye ku bindi miyoboro yacu dufite. Ndagira ngo dufata akanya hamwe twese dusenge. Reka dusenge Imana. Uwiteka Mana ikomeye, Imana y'ubuntu, Imana y'imbaraga, Imana idukunda, Imana yaduhamagaye, uduhamagara kuva kera tutarabaho kuzatugira abana bawe ndetse kuzaduha ubugingo buhoraho. Turabigushimiye cyane. Urakoze muri iyi saha y'agaciro tugiye kongera kandi kujya imbere y'intebe yawe duhabwe agaciro ko kwicarana nawe. Ndagushima muri iyo mwanya. Umuntu wese udukurikira muri iyo mwanya ndamusabira umugisha, ndetse abari hafi n'abari kure, abari mu Rwanda no mu bihugu bitandukanye, aho buri muntu wese ari biterwa n'amasaha arimo, abari mu ijoro hano, abari ku manywa handi, ndetse n'abari mu gicuku bataramye bategereje iki kiganiro. Buri muntu wese ndasaba ngo umugiriye neza. Reka umwuka wawe wera atumanukire, reka ubwiza bwawe butuzeho, wigaragaze kuri twebwe. Turagushima ko watugiriye neza, kandi turagushima ko ugiye kutuganiriza. Utugiriye neza muri byose, ijambo ryawe tuvuga ribe ryiza, ndetse n'ibiganiro tugirana n'abatumirwa bacu bibe byiza. Ndagushima ko byumvishe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Murakoze cyane bene data, bavandimwe, bashiki bacu, mwabashije gutarama kuri televiziyo yanyu mukunda Authentique muri higaniro cy'isaya y'agaciro. Ndagira ngo dusome namwe mu gitabo cya Samueli wa mbere, cyangwa se igitabo cya mbere cya Samueli, ibice ni 2. Ku murongo turahera ku murongo wa 8 wa 6 wa 7 n'umunani. Bibiliya yavuga ngo Uwiteka arica agakiza, akiri kuzimu kandi agakurayo. Uwiteka arakenesha agakenura, acisha bugufi agashyira hejuru. Akura abakene mu mukungugu, ashyira hejuru abatindi abakuye ku cyavu, kugira ngo bicarane n'ibikomangoma. Baragwa intebe z'icyubahiro, kuko inkingi z'isi ari z'Uwiteka, kandi nizo yishinzeho. Amen. Turashima Imana ko yaduhaye ubuzima tukabaho kuri iyi si. Imana ituzana kuri iyi si yaje idufitiye umugambi mwiza. Mu mugambi wa mbere w'Imana uruta iyindi no kuduha ubugingo buhoraho, guhabwa ubugingo buhoraho biciye muri Yesu Kristo. Kumenya Imana tukayimenya mu babarire, tukayimenya n'ubwenge bwacu n'imbaraga zacu n'umutima wacu, ndetse tukayikunda muri ubwo buryo. Iyo ni intego y'Imana, ko tugomba kwikunda kurusha ibindi byose. Iyo twayikunze rero, Imana yacu igenda ituzamura, itugirira neza, itwiyereka. Yego haba ibihe ducamo byo mu mataba, mu misozi, ibyo ndibivuga ko urukundo rw'Imana utari kumwe natwe. Oya, Imana ikomeza ibana natwe muri urwo rugendo tuba ducamo. Muri urwo rugendo rero ducamo, ikintu cya mbere gikomeye tubonamo ni urukundo rw'Imana. Muri urwo rukundo rw'Imana turubona turi kuzimu, turubona turi musozi, turubona turi mu bukene, turubona turi mu bukire, turubona turwaye, turubona dukize, turubona duteye imbere cyangwa se tudateye imbere. Urukundo rw'Imana igihe cyose ndiruhinduka, kuko Imana iradukunda cyane mu buryo imibereho yacu idakanga Imana. Uko twaba tumeze kose, Imana iradukunda, kandi yifuza ko natwe tuyikunda muri ubwo buryo. Tuyikunde tuguwe neza, tuyikunde tutaguwe neza, tuyikunde ibintu bicamo, tuyikunde ibintu bidacamo, tuyikunde Imana yacu ubuzima butera imbere, tuyikunde budatera imbere. Dukunde Imana yacu twubatse, tuyikunde tutubatse. Dukunde Imana yacu twiga cyangwa se tutiga, twariye cyangwa se dushonje. Tugomba kuyikunda nkuko nayo idukunda mu mibereho yacu yose. Idukunda tukiri mu nda z'ababyeyi bacu, ikadukunda tuvuye mu nda z'ababyeyi bacu, ikadukunda dutangiye kwigenza, dutangiye gukura ndetse no kubaka. Imana urukundo rwayo ndiruhinduka. Urukundo rw'Imana ndiruhindurwa nuko wimutse mu gihugu kimwe ukajya mu kindi, ndiruhindurwa nuko wakuvuye mu kazi kamwe ukajya mu kandi, ndiruhindurwa nuko wavuye mu ishuri rimwe ukajya mu rindi, mu rwego rumwe ukajya mu
rundi, oya, urukundo rw'Imana rukomeza ari rwa rundi. Yifuza natwe rero ko tugomba kwikunda ako kageni, tukayikunda muri ubwo buryo. Mu gitabo cya Hosea ya Bibiliya iravuga ngo nta kindi ngushakaho ngo ni ukunkunda. Imana iratwifuza ko tuyikunda ndetse no kuyumvira muri byose. Aha rero turabona Bibiliya ivuga ko Imana ngo ikura umuntu mu bukene ikamushira mu bukire, cyangwa se ishobora gukura umuntu mu bukire ikamushira mu bukene. Imana ishobora gukura umuntu mu bibeho imwe yararimo ikamujyana mu yindi. Ariko ibyo byose biba biri mu rukundo rw'Imana ndetse n'amashuri y'Imana. Hari umuntu ashobora kugubwa neza akibagirwa Imana, bigatuma Imana imukura muri kwa kugubwa neza, kugira ngo noneho natangira kumva amahwa y'iyisa mukubise, ubuzima bw'isi bumukandakanda, none yongera ashaka hindukira batari kundi mubiki Imana kuki naje kuri iyi si. Iyo umutima wa leta ngiye kwegerana n'Imana ibigeze ku ntego yayo, kandi Imana ibikora kubera urukundo. Wibuke ko umubyeyi ahana umwana we akamukwita akanyafu, ndetse akaba yamuha igihano runaka, icyo gihano ntakimuhera kumwanga, ariko ni urukundo kugira ngo mugarure muri ya nzira. Akenshi rero tugenda tubona Imana idukubita agakoni kayo kugira ngo dusubize mu nzira, ariko iyo tugendana neza n'Imana, Imana ikomeza ituzamura. Aha rero twasomye ngo Imana ngo Uwiteka ngo arica kandi agakiza. Tugomba kumenya ko ubugingo bwacu buri mu maboko y'Imana. Mu kiganza cy'Imana harimo imbaraga. Mu kiganza cy'Imana imbaraga zazo zishobora kutwica cyangwa zikadukiza. Imana ifite imbaraga zo kutugenza uko ibishaka, ariko icyo tuzi nuko tutigenga ubwacu, tugengwa n'Imana. Ikindi ngo Imana ishobora kudushira ikuzimu cyangwa ikadukurayo. Iyo tuvuga ikuzimu, si ikuzimu aho twimba tugashira abantu, ahubwo ni ya mibereho ikomeye cyane mibi, ya mibereho y'ubucakara, ya mibereho ivunnye, ya mibereho ibabaje, ya mibereho igoye. Icyo gihe rero iyo tubashije kumanuka aho ikuzimu, nane ntitugomba kwirengagiza no kwibagirwa Imana. Turibuka umugabo witwa Yona muri Bibiliya, kubera urukundo Imana yakunze abantu b'Ininewe yamutumye kujya kuvuga ubutumwa. Ariko Yona mu gihe cye yari afite akababaro k'abantu b'Ininewe bari barakoreye bene wabo. Biramunanira cyane kujya kubabwiriza ubutumwa, kuko Imana yari yavuze ngo Ininewe hazarimbukwa nihatihana. Imana ya iminsi 40 kugira ngo babashe kwihana no guhindukira bave mu byaha byabo. Rero Imana itumye Yona mu rukundo rwayo kugira ngo aje kubaburira bazave mu byaha byabo bakire. Yona aravuga atawa, bari abantu batugiriye nabi, reka nabo bakubitike. Mu minsi 40 reka nanjye mfate inzira nizamukire njye Buraya. Yaravuye muri Israeli azamuka ya muri Espagne cyangwa se muri Maroc, kuko ibyo bice byose babyitaga icyo gihe Itarushishi. Itarushishi ni mu bice bya Espagne cyangwa se ku nkengero za Mediterane muri bice bya Maroc. Icyo gihe azamuka bacu bwato agiyeyo, ategereza ko iminsi 40 izuzura yumva makuru Ininewe. Ininewe ni muri Iraq uyu munsi ko barimbutse bashize. Ariko kubera urukundo rw'Imana, Imana ibona Yona yari afite igihagararo, yari afite igitinyiro, yari umuhanuzi wubashwe. Imana iravuga ati okay, reka nkumanure bugufi, ngucishe bugufi, ngwimujyana mu nda y'urufi. Aramanuka jikuzimu imuhengeri, agezeyo Yona aravuga ati Imana mbabarira. Ariko Imana ndi yari imujyanye hari ikuzimu kugira ngo ikureho ubugingo bwe, oya. Imana yari imujyanyeyo kugira ngo imwigishe kandi yige kumvira Imana, ariko cyane cyane urukundo rw'Imana ikunda abantu Yona rubagezeho. N'Imana imumanura hariya kugira ngo imugaragarize urukundo rwayo ko yamukunze, ni nayo yamutoranyije, ni nayo yamuhaye umurimo kugira ngo azajye Ininewe, nubwo Yona batabyumvise. Mu rukundo rw'Imana rero Imana imujyana ikuzimu, atangiye kwihana agarukiye Imana, Imana imukurayo. Ngo Imana niyijyana ikuzimu kandi igakurayo. Uwiteka arakenesha kandi agakenura. Dushobora kuba dukize tugakena, dushobora kuba dukennye tugakira. Ibyo byose ubutunzi mu by'ukuri cyangwa se gukena, Imana ibifitemo uruhare rw'Imana. Simvuga ko Satani nawe atabijyamo ngo atere umuntu akene, ntunyumve nabaho ngaho. Satani ashobora kuguteza ubukene ukakena pe, ariko Imana ibyemeye ko ubugumamo haba ari cyo nayo ishaka kukwigisha. Bibiliya iravuga mu gitabo cyo Guteka kwa 2:8 ngo nemeye ko uca mu butayu ngo uwicwe n'inzara,
ngo kugira ngo nkwigishe ko umuntu atabeshwaho n'umutsima gusa, ngo ahubwo abeshwaho n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Uwiteka. Hari igihe duca mu bukene kubw'isomo runaka Imana ishaka kutwigisha, ariko atari ukutugirira nabi. Ubukene butinze cyane, burambye cyane, buba bwahindutse ikibazo. Icyo gihe bisaba ko umuntu yegera Imana kugira ngo ayisenge imwereke. Ahubwo ubukene bwakagombye kuba igikombe runaka umuntu acamo, ikibaya runaka umuntu acamo, kuko ari urugendo ariko rwakomereza imbere. Iyo bitinze cyane, icyo gihe tudetekita icyo twita malediction, umuvumo. Mu bakora counseling cyangwa se deliverance, icyo gihe tubona ko haba harimo ikintu kitagenda. Iyo utinze mu butayu igihe kirekire, iyo utinze mu ndwara, mu bukene, mu mufumo igihe kirekire, haba hari ikintu rero gisabwa ko umuntu yegerwa agafasha kugira ngo ava. Ariko hari ubukene ducamo kuko Imana yabyemeye kugira ngo imanure ubwibone bwacu tujye hasi. Ariko nanone Imana iranatuzamura ikadushira hariya, ikatuzamura pe, ikadukura ku cyavu, ikadukura mu mukungugu, ikadukura mu bukene, ikadushira hariya hejuru. Ngo Imana icisha bugufi kandi igashira hejuru. Nebukadinezari yamukize hejuru, bukeye imushyira hasi. Harangije imyaka 7 ari mu ishyamba, arisha nk'inyamaswa, ariho ikime, afite inzara zimeze nk'izibisiga. Nyuma y'imyaka 7 agarura kege, ngo yibuke Imana isumba byose, ngo atangira kuyihimbaza, ngo amenye ko yari yarishize hejuru cyane. Hanyuma Imana imusubiza mu mwanya we. Ibyo bibaho ko Imana yadukura hejuru aho turi ikatumanura, kandi ko Imana yadukura hasi ikatuzamura. Ni benshi tubona muri Bibiliya Imana yagiye ikura hasi umwami Dawudi. Imana yamukuye mu kuragira inka. Bibiliya ivuga mu gitabo cya Zaburi ngo yanguye mu gushorera inka n'inyana zayo, nkura mu ruhongore, wingira ngo umwami n'umurinzi wa Isirayeli. Ngo kandi ngo imbaraga zo kubarindisha, ngo ubwenge, ngo ndetse n'imbaraga z'amaboko. Imana ibyo irabishoboye gukura umuntu inyuma y'inka mu kiraro ikamuzamura. Iyo Mana yacu turayishimira cyane. Nanone Bibiliya iravuga ngo idukura ku cyavu ikadushira hejuru, tukicara n'ibikomangoma ndetse n'abakomeye. Hari abaticara n'ibikomangoma ahubwo baba byo, hari abaticara n'abakomeye ahubwo baba bakomeye. Urugero n'ubwo navugaga rwa Dawudi ndetse n'izindi ngero nyinshi muri Bibiliya, ngo bakaragwa intebe z'icyubahiro. Iyo umuntu rero Imana ibashe kumuzamura, Imana ikamugeza muri iyo rwego, bigenda gute? Mu gitabo cya Daniyeli igice cya mbere ku murongo wa 8 hari ijambo ritangaje cyane. Igihe Daniyeli yahamagawe na bagenzi we, kandi bari abana b'abanyagano, abo twakwita uyu munsi impunzi, bari barafashweho bugwate bajyanwa mu gihugu itari icyabo. Muri icyo gihugu bagiyemo bagenda ari impunzi, ariko ngo umwami aragenda arabatoranya mu bandi basore bari bahari, afata abo basore aravuga ngo reka bajyaniwe, hanyuma bazagira igihe cyo kurushanwa, azareba abanyabwenge muri bo, azareba abantu bakomeye muri bo, abantu bafite uburanga bwiza, noneho abo bazahore bicara n'umwami kandi azabashinge imirimo ikomeye y'ibwami. Bagomba gutoranya abasore beza, kandi bagomba gutoranya abantu bafite uburanga bwiza bari mu ubwenge. Daniyeli asobanukirwa neza ko ubuzima bwe bugiye guhinduka. Avanywe mu nkambi y'impunzi, cyangwa se avanywe mu ngoyi barimo y'uburetwa, ajyanwe kwicara n'umwami. Bibiliya iravuga mu gitabo cya Daniyeli igice cya mbere ku murongo w'8 ngo maze Daniyeli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga. Daniyeli agambirira muri we, nimara kuzamuka, nimara kugera kuri iriya ntebe, ningera muri iyo rwego, nzakomeza ni Daniyeli. Uko nasengaga Imana nzakomeza nyisenga, uko nakundaga Imana nzakomeza nyikunda, uko nabwirizaga nzakomeza mbibwiriza. Ntiyigeze atakaza imico ye mu Mana, cyangwa se habitude, ingeso ze nziza mu Mana yarazikomeje. Iyo umuntu rero yazamutse, iyo umuntu Imana yamugiriye neza,
nka Daniyeli, ikintu cya mbere gikomeye gituma umuntu aguma hariya atamanuka hasi ni ukugambirira mu mutima we gukomeza ari we wa wundi ubuzima iyi si ibaho, imibereho y'iyi si igenda ihinduka, ariko umuntu w'imbere wacu ntagomba guhinduka kuko ari mu Kristo Yesu, arimo umwami Imana. Daniyeli rero ngo agambirira mu mutima we kutaziyanduza. Nyuma y'ibizami babahaye, nyuma y'ijonjora bakoze, yari kumwe na bagenzi be. Bibiliya iravuga mu gitabo cya Daniyeli 1:17 ngo maze abo basore uko ari bane Imana ibaha kujijuka no kuba abahanga mu byo bigishwa no mu by'ubwenge. Ngo ariko Daniyeli yagiraga ubwenge bwo kumenya ibyerekanwa byose no gusobanura inzozi. Bibiliya iravuga ku murongo ukurikira kuri 20 ngo mu ijambo ryose ry'ubwenge no kumenya icyo umwami yabazaga, yabonaga barusha abakonikoni n'abapfumu bose bari mu gihugu cye cyose inkubwe 10. Aba basore bamaramaje kutiyanduza muri bo, biyemeza ko kuzamuka kwabo, biyemeza ko gukomera kwabo bazakomezanya indangagaciro zabo, bazakomezanya kubaha Imana no gukunda Imana. Ngo bagize ubwenge kuruta abandi bose bari mu gihugu, kubera iki? Imana yarabubahaye. Bari batoranyijwe mu bandi, ngo muri competition bakoze ngo barushije abandi bose inkubwe 10 mu byo baganira, uko basa, uko bameze. Birabatangaza cyane, ariko ibanga ryari rimwe, bagambiriye muri bo kutaziyanduza. Bakomeze bari honete, bakomeze uko bameze, bakomeze ubuzima bwabo. Muvandimwe ungurikira uyu mwanya, uyu munsi ufitanye isezerano n'Imana yawe igiye kugukura nawe igiye kukugeza. Hari n'abandi ndetse bamaze kugera muri iryo sezerano. Muri isaha y'agaciro ndaza kugusaba njye nawe dusengane kugira ngo uzakomeze uri wowe mu bibi no mu byiza, uzakomeze uri wowe ugambira umaramaze mu mutima wawe kutaziyandurisha ubuhangange bwawe, gukomera kwawe, amafaranga yawe, ubwenge bwawe, diplome yawe, ubwiza bwawe, guhambara kwawe, kuvugwa neza kwawe. Ibyo byose bizavugwe kandi Imana ishimwe ko yabiguhaye, ariko uzagambirira mu mutima wawe gukomeza indangagaciro zawe ndetse no gukomeza wizera Imana. Ngiye kugusengera muri uyu mwanya kugira ngo Imana ibigufashemo kandi kugirire neza. Reka dufatanye gusenga. Mana, ndagushima muri uyu mwanya tuje imbere yawe. Turagushima ko watugiriye neza, turagushima ko dufitiye umugambi, turagushima kuri aha twicaye mwana, abarimo badukurikira bose, ndasaba ngo ubahe imbaraga zo mu mutima zo kudakangwa, zo kutikanga imibereho bagezemo, ahubwo bamaramaze muri bo gukomeza bagukunda ndetse bagukurikira. Ndasabira umugisha umugore uri aho, umugabo uri aho, umukobwa, umuhungu, umwana muto, umuntu wese urimo kurikira ikiganiro kuri televiziyo Authentique isaha y'agaciro, kugira ngo agumane imbaraga zo mu mutima. Uko bimeze kose azakomeza ari mu byiza no mu bibi, mu bikomeye n'ibyoroheje. Urakoze mu izina rya Yesu, amen. Bavandimwe, uyu munsi rero mbafitiye abatumirwa bahambaye nabazaniye kugira ngo tubashe kugirana ikiganiro nabo. Abatumirwa turi kumwe nabo, turi kumwe n'umutumirwa wicaye iburyo bwanjye, yitwa Honorine Uwasehirwa. Akaba mu mwaka wa 2016 yarabaye Miss Popularity hano mu Rwanda. Benshi muramuzi, ni umukobwa mwiza kandi ukunda Imana. Imana yamugiriye neza,
aba Miss Popularity. Nanone ibumoso bwanjye turi kumwe na nyampinga w'u Rwanda wa 2018 muri uyu mwaka, yitwa Iradukunda Liliane. Munamureba ko ari umukobwa mwiza, arasa neza cyane, ababashe kumutora ntabwo bibeshe. Ni nyampinga wacu, ubu niwe uduserukira. Kaba nejejwe no kubabereka kugira ngo mubabone, bakaba ari abana bakunda Imana kandi basenga Imana, ndetse bakaba babana natwe mu rusengero Zion Temple Celebration Center. N'abana bacu tukaba dushimira Imana. Turashimira Imana yabahaye agakiza, turashimira Imana yabahaye ubwitonzi, turashimira Imana yabakoresheje, kandi turashimira n'ababyeyi babo babashe kubarera neza, babatoza neza. Turashimira ndetse n'igihugu cyacu cyabahaye uburere, nabo bakagikuriramo, bakagikunda, ndetse bakagira indangagaciro. Ndagira ngo muri uyu mwanya rero ngire mbaye juste batwibwire, buri muntu atubwire amazina ye kugira ngo mwumve n'amajwi yabo, hanyuma ndaza gukomeza. Reka mbere iburyo bwanjye kuri Honorine Uwasehirwa. Murakoze. Witeka cyangwa se ndashima Imana cyane kuba ndi hano, ni iby'igiciro gikomeye. Nkuko twese tuvuga ntago twigeze tubi expecting akigiye nk'iki kizigera kigera, ariko turashimira ubuyobozi bwa radio na televiziyo Authentique, ndetse na papa wacu Dr. Paul Gitwaza, Apostle Dr. Paul Gitwaza, ni menshi cyane. Yego, merci. And amazina yanjye ni Uwasehirwa Honorine, nkaba narabaye Miss Populaire 2017. Urakoze cyane. Reka mpinukire kuri nyampinga wacu u Rwanda. Ubu bakobwa bose b'u Rwanda, uyu niwe mwiza. Ndagira ngo mbereke umukobwa mwiza dufite mu Rwanda, kandi ndizera ko Imana yazamugeza no ku isi yose. Yicaye kuri televiziyo bareba mwese muri hirya no hino ku isi. Reka Liliane ugire icyo bibwiraho abarimo badukurikira. Murakoze. Nkuko bavuze, amazina yanjye ni Liliane Iradukunda, nyampinga w'u Rwanda 2018. Nejejwe no kuba uyu munsi ndi hano ndi kumwe na apotre wacu. Murakoze. Murakoze cyane. Kandi namwe mwese muri rusange bakurikiye televiziyo na radio Authentique. Thank you very much. Murakoze cyane nkuko abivuze. Mbere yuko nsubira kuri nyampinga wacu Liliane, ndagira ngo mbibutse ko Hirwa Honorine muri 2016 na karindwi, mumbabarire 2017, yarimo nawe mu marushanwa yo kuba nyampinga w'u Rwanda. Ariko kubwa amahirwe navuga make ntiyamubaye, ariko aza kuba Miss Popularity. Ndagira ngo tubwire Miss Popularity icyo ari cyo, byenda bamwe nituzi ibyo ari byo, watubwira icyo ari cyo mushiki wacu. Miss Populaire ni nyampinga wakurikiranywe cyangwa se wagize abafana benshi, wakunzwe n'Abanyarwanda. Nuko ko wagize abafana benshi, ukundwa n'Abanyarwanda benshi. None nkwibarize ikibazo kimwe, wagiye mu by'ukuri mu marushanwa uzi kuzaba uwa mbere nyampinga wacu w'u Rwanda, sibyo? Ariko ntibyaba. Yego. Wumvishe bimeze gute, cyangwa byahinduka ku buzima bwawe? Urumva byarakubereye gute? Navuga ko no kugeza ku munota wa nyuma cyangwa se ku munsi wa nyuma njye natekerezaga ko ikamba ari ryanjye. Numvaga ibyo ari byose icyizere nifitiyemo n'icyizere mfite mu Mana, byanga byakunda, ni gute se bitakunda ko mba nyampinga w'u Rwanda 2017. Ariko birumvikana ikamba riba ari ry'umuntu umwe, ariko byanga byakunda nkuko n'ubundi nari narigeze kubigarukaho ndi muri boot camp turi kuganira n'abandi ba nyampinga twari turi kumwe. Navuze ngo byanga byakunda ngo bishobora kutaba uyu munsi, ariko Imana hari ikintu kiba kigari ibikubikiye. So kuri uriya munsi rero numvishe umutima ubaye usa nkumvamo, birumvikana kubera ko ntago ari ikintu numvaga nari naritegure cyangwa se nari narasengeye, ariko byanteye nanone imbaraga
zo gukora cyane ese icyo naharaniraga n'inyungu byari kuzana ni gute nabigeraho n'ubundi ntafite ikamba kandi Imana yambereye Imana y'ukuri. Imana ni nziza cyane ndashima cyane Imana. Ariko ndagira ngo Honorine utubwire gatoya izo mbaraga hari aho wazikuye. Waruvuze ngo muri bootcamp ari ibyo waganizaga abandi ndetse hari akazi wakoraga iyo bootcamp ni biki biba birimo wakoraga muri bootcamp birumvikana ko nari nyampinga uri mu marushanwa nk'abandi ariko kubera ko ngewe intego yanjye mu by'ukuri yo kujya kwitabira irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda n'ubundi nk'uko ndabyibuka twe turi kumwe muri Pampazuka Patrick yo muri 2016 yego noneho ndahaguruka ndababaza ese ibyo kujya mu marushanwa ya Nyampinga mwe mubifata gute mubibona gute mu yandi magambo nari ndi kubagisha inama nk'umubyeyi wo mu mwuka murambwira ati ntago mwambwiye mu by'ukuri amagambo menshi ahubwo mwarambwiye ngo run with the purpose. So icyo kintu na n'isaha ndababwira ko kurushanwa n'intego kugenda kwirukanka ufite intego yego. So ayo magambo kugeza na n'isaha niyo nkigenderaho niyo imbaraga yo gukora icyo ari cyo cyose nakora. Njya mu irushanwa rero rya Nyampinga w'u Rwanda 2017 numvaga nshaka kugira ngo uriya musozi wa entertainment cyane kugaragaramo yuko waba n'umusozi wa business muzamureho icyubahiro cy'Imana. So mu kuhaba rero twigeze kugera mu gihe rero cya talent show ndangije ndavuga ingenzi ko muri secondaire nakundaga kuganiriza abantu ijambo ry'Imana ndabikora. So ni muri urwo rwego rero nanyujijemo iyo message yuko byanga byakunda ikintu kimwe kidakunze Imana ibigufitiye kinini kurusha icyo. Murumva abadukurikira imbaraga aho azikura ni mu Mana yarasenze cyane. Niba atari ibanga wakijwe ryari? Nakijijwe mu mwaka wa 2010. Urumva umwaka wa 2010 yabashije kugira imbaraga zishobora gutuma ashobora no kwihangana ibi bitakiyemo. Inzozi yari afite zagezweho ariko nizagerwaho uko we yabyumvaga abishaka ariko yakomeje kudacika intege no gukomeza intego ye kuko yumvaga mu by'ukuri mu buzima bwe kuri uyu musozi w'imyidagaduro cyangwa se uyu musozi wa entertainment azagira icyo akora kandi arimo aranabikora yarakomeje cyane intego. Ndagushimiye cyane turaza kugarukaho mu kanya gatoya. Imana igombugisha cyane. Munyemere kandi rero tujye ibumoso bwanjye ndi kumwe na Nyampinga wacu Liliane reka nkubaze bamumbwire wakijwe ryari? Nakijijwe muri 2013. Murabona ko agakiza karuzuye rwose karapakiye muri umureba. Imana yamuhaye agakiza turabishimira cyane. Liliane watekereje gute kuba Nyampinga? Se warabirose warabitekereje byakujyemo gute? Kugira ngo njye kwitabira irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda nuko guhera kera numvaga nshaka kubyitabira ariko nanone nkaba mbona ari nka platform nziza wakoresha kugira ngo bagenzi bawe batarahinduka ngo bamenye Imana bamenye agakiza icyo ari cyo ubashe kuba wabibabwira aho ngaho buri uba ufite ubushobozi bwo kuba wabwira abantu benshi bakakumva. Abamurikira dukoma amashyi kuri uyu musozi ari ibintu bikomeye cyane kuri Imana ni nziza. Run with the purpose. Urumva ko purpose kubabwira Yesu Kristo bakamenya uwo ari we. Ndagira ngo munyemere gato turebe amashusho ya Liliane gato yakiri umwana. Sinzi niba mwayatwereka amashusho tukareba kiriya kana gato yamahinga dore ngakari yese ni kariya. Dore uriya ari kumwe na papa we uriya nde muri kumwe ni papa. Ese Liliane iyo ureba dore ko wanganaga kuriya na papa wawe ni yarazi ko umunsi umwe uzaba Nyampinga w'u Rwanda. Warakana kibereye aho ngaho dore we yifitiye papa afite ni iPad ari afite ni album dore hari ufite nk'imyaka ingahe? ibiri gutyo urabona wambaye agakanzu k'umweru akana keza cyakora wari na keza ukiri mutoya. Imana yari ibizi ariko dore ikintu gikomeye hariya nuko umuntu ubundi umwana muto
imana imuhishamwe amabanga akomeye mu buryo twe tudashobora kuyafungura ngo tuyamenye. Niyo mpamvu umuntu agomba kwita ku mwana we kuko ntuzi biri imbere. Ababyeyi muri aha, uwo mwana ukikiye, uwo mwana uri mu nda yawe, uwo mwana wawe uri mu nzu, hari ibintu bimwihishe mutazi. Hari umugambi ukomeye w'Imana umurimo wowe utazi, ariko Imana yo izi. Reka turebe ababyeyi be, amafoto ye turebe umuryango w'ababyeyi be niba mubafite. Baracyari abajene. Ndabona ari abajene rwose. Na mama, oh that's good. Ariko kuki ntajya nanjye frema ngo nifoteze. Urabona ko mwikunze mwenyine n'umwana bireka nanjye n'umubyeyi wo mu mwuka. Umubyeyi ariko ntacyo dore nanjye umunsi nagiriwe amahirwe kugira ngo tubashe gucya aha kuri televiziyo. Murabona ababyeyi be, ndagira ngo mbibutse nanone mu bakobwa 10 ba mbere niwe bavuze wifotoza neza. Babyita iki ajya? Miss Photogenic. Reka tumurebe kabisa mu ba Miss Photogenic, muri abakobwa 10 ba mbere baharanira gikamba, niwe nanone uberwa n'amafoto. Bega mana nziza. Uzi ko ari byo? Uriya muri kumwe ninde Liliana? Ni Miss Photogenic wa 2017. Nawe urabona ko aberewe icyo akora cyari kabisa. Uriya ni wa 2017, wewe no. Okay. Abana bacu ni beza kabisa. Imana ihabwe icyubahiro. Turebe abandi bakobwa bari kumwe, abandi bakobwa bari kumwe nabo kandi nabo beza. Nabo bari beza. Ababashe kubireba no bikurikiye. Turebe amafoto yabo niba muyafite, abandi bakobwa bari kumwe nawe. Reka tubitegereze tubarebe kuri aka video. Okay, tekinike yacu cyari bigakora neza, ariko nanone tuzi ko Miss wacu hari intebe yicayeho, hari ikamba bamwambitse, tugira ngo tubirebe. Byo byose ni byiza cyane. Ndashaka kumenya kare akagiste wakoze. Ubishaho iyo foto turebe. Hariya byagenze bite? Hariya nari nagize emotion nyinshi. Ogize emotion none se Liliana, ko wari ugiye hari bizi kutambuka. Wari ubyize ibyo byose kuba Miss? Bon, ubu bizi neza ko ari ryo rushanwa urimo, wumva unzana ritwara ikamba, ariko buri ikamba wari ryo umuntu umwe burya kumva ko washije kurenga abo bakobwa 19 ukabarenga kandi turi 20 abarinje rye 20 abari urugibukana. Hariya rero, hariya wifashe waratangaye, wari muri yari emotion. Hariya ndabona ufite indabo nziza cyane, buriya wari mutekereza iki? By Miss Rwanda. Nijye nandiki. Bayinge, wari uzibaza ko ubu nibyo. Uriya arimo arakwambika ninde? Ni Miss Rwanda umwaka ushize yararimo arasikiza kamba. Uwo mwaka ushize. Yego. Okay. Hari niba byumva, ndabona ufite wambaye sharp abiri, imwe ni ya Miss Photogenic, indi ni ya Miss Rwanda. Donc uri double portion. Bivuga ngo tuzahabwa inshuro ebyiri. Ndagira ngo aha naho utubwire icyo biriya ni ibiki? Ni urufunguzo rw'imodoka koje banke n'ibiranshyikiriza. Donc iriya ni imodoka? Yego. Iriya ni yawe? Yego. Uraza kumva lift ibyo zose? Iracyari ni 0 km. Bon. Ya ntwaye iva hanga ijya mu rugo byawe nka 2. Uriya ni ufite urufunguzo. None se ngbaze. Nizere ko ufite perimi? Oya ndacyari kwiga ubundi naniyo narinzi. Oh wow.
Okay, ariko uzi kuri photogenique rwose. More than ever. Kaya kavuga iki buriya? More than ever, so harya bavuga cyane birushije cyane biruta byigeze kubaho. Cyane biruta byigeze kubaho. Ibyigeze kubaho. Nuko ngo uyu mwanya birarenze kuruta ibyigeze kubaho. Birarenze cyane. Sawa. Ibi ni byiza cyane. Aya ni amafoto inagira ngo abereke yambaye ikamba bamushikiriza ndetse n'iriya modoka Miss wacu abashe ku Miss wacu azobasha kugenda atagendesha ibirenge. Mwibuke ryajyamo navuze rero ko Imana idukura ku birenge, idukura ku cyafika tuzamura. Waje uwo munsi ndagira ngo bari baguhaye lift ariko usubirayo n'imodoka yawe. Murabona ibintu atari bitangaza. Ibyo ari byo byose imodoka wajemo wa munsi ntiyari yawe. Ntabwo yari yawe. Ariko usubirayo wasubiye mu modoka yawe. Mwumve ryajyamo twasomye ko Imana ikura umuntu akamuzamura handi. Imana mu gitondo kimushobora kubyuka wahindutse undi muntu utari uko wari umeze. Ndagira ngo mubaze gatoya wowe umaze kuba Miss bagenzi bawe mwarucanwaga wabatekerejeho iki? Icyo nabatekerejeho rero ntabwo twari turi mu irushanwa basha kwegukana ikamba, ariko ngiye byaranejeje cyane ko narabanye nabo kuko hariya naho bafite platform nziza yo kuba bagera ku cyo bifuza kugeraho. Ahantu bageze ni heza, ntabwo ari buri wese ubashije kugera hari. Okay, ibyo ari byo byose mu by'ukuri nabo ni beza. Ni beza Kandi nabo bakwiriye kuba encourage gusubizwamo imbaraga, timukomeze mukomereza ona ntimucike intege. Aho niho rero ndimo mbaza Hirwa reka turebe bari babonye ka video kacu, reka dukurikire. Bari baramuhamagaye. Wow! Bank umuterankunga mukuru. Muri murarira. Iyi ni wa mwanya mwiza rwose. Niba ukikabona nawe ntabwo nkunda kwireba. Ariko siko nanjye ari uko nanjye ujya sinkunda kwireba. Nanjye buriya Miss Rwanda ntabwo nigeze nyireba, byagenze mperuka nyine kiragiye. Ariko ni byiza rero ko umuntu yireba ntagira isoni. Hari ubwo nanjye nireba nkumva ngiza agasoni, ariko buriya ninjye witereraga, buriya ninjye nanjye bikunze kumvaho nawe ndakumvise rero hari aho duhuje. Ubu turi kumwe na Miss Rwanda Nyampinga wa 2018 Lilian, abarimo badukurikira kuri televiziyo Authentique namwe kuri radio Authentique. Kaba ndi kumwe na none na uwabaye Miss Popularity muri 2017 Honorine Uwase Hirwa. Turi muri iki kiganiro cy'isaha y'agaciro. Ndagira ngo mbaze Liliane, Liliane, kuba warabaye Miss urumva ari icyo wahindutse muri wowe imbere? Ubu ngubu ufite imodoka, ubu ufite abamanager, ubu kubona ntibyoroshye, dusaba ama audience birakomeye cyane, uri dushobora kukubona gutya. Ubu ariko ejo hashize guhamagara ngo duhurire yatunywa gasoda mu ukigendera gusa ukifatira akamoto cyangwa se haba ari hafi agenda n'amaguru. Ariko ubu siko bimeze, hari abagutwara, hari abamanager bawe, hari abagukorera gahunda, siko bimeze ubu. Urumva muri wowe agafieri cyangwa se urumva umeze gute muri Jewe kuri njyewe numva nkimeze kwa kundi ndacyari Liliane nzi. Abantu benshi batekereza ko
iyo ugeze ku rundi rwego uhinduka undi muntu, ariko ndacyari wa wundi, ndacyari njyewe, ni njyewe uyu nguyu, uretse kuba mfite titre ya Nyampinga w'u Rwanda ntabwo byakura kuba ndi uwundi. Yes. Urasa na Daniel wamaramaje nawe muri we kuzakomeza uri wowe uko byagenda kose. Yego. Sasebo ibyo biraneza cyane, no kuvuga ngo ntuziyanduza. Oya, nta kwiyanduza, ntabwo nziyanduza. Ntabwo uzakomeza uri wowe, ntuziyanduza pe, ukomeze tubere umukobwa mwiza, sibyo? Uzahore kandi wibuke ya ntego wari ufite ko nuba Nyampinga uzaba umucyo, uzamurikira abandi, abana b'abakobwa bakakureberaho ingeso zawe nziza. None se uyu munsi Nyampinga wacu, umuntu akubwiye ati ndashaka gukoresha publicité ikomeye n'urugero izajya iguhemba miliyoni y'amadolari, ariko wemere gukoresha ibyaha, wiyanduze aho tuba turi hose, ube wasinze, cyangwa se tujyane mu bapfumu tuje kubaza ibyawe, ariko ifoto yawe ikwinjirize miliyoni, cyangwa se publicité ukabona miliyoni y'amadolari buri kwezi, ariko nawe ukaba umunyabyaha. Urumva iyo dire wayanga? Nayanga cyane, kubera ko njya kugera aho ngeze uyu munsi nuko yari njyewe, nabaye njyewe ngera aho ngeze uyu munsi. Rero Imana yamfashe ikamvana ndi Liliane usanzwe uyu nguyu nkaba Nyampinga w'u Rwanda, yangeza no ku kindi kintu nshaka kugeraho kindi. Ntabwo binsaba kwiyanduza nk'uko wari uri kubivuga, ko no kwiyanduza, kandi burya icyubahiro ufite bitewe no kwiyanduza nibaza ko ntacyo kiba kivuze, ntacyo biba bisobanuye. Uvuze neza. Hari umuririmbyi wo mu ndirimbo z'ikinyarwanda yararirimbye ngo njye mpisemo Yesu, ngo murutisha ibintu byose, ngo ndutira amafaranga n'ifeza ngo cyangwa izahabu, ngo nubwo bangira ngo umwami w'ishyanga rinini rite, ngo ariko ndi imbata y'icyaha cyose sinabikunda, ngo ahubwo niragije Yesu mukiza wanjye, sinkita ku biri mu isi, Yesu arampagije. Murumva ikintu Nyampinga wacu atubwira, aratubwiye ngo nubwo bamuha ibintu bikomeye, amamiliyoni, ariko yakomeza ari we, ntiyatakaza umuco we, ntiyatakaza ubukristo bwe kubera ibiguzi by'isi, kandi ngo Imana yamukuye hariya yamugeza n'ahandi itanahaguteje Nyampinga. Urumva wabivamo? Ntabwo nabivamo, ndi njyewe uyu nguyu, ntabwo neze guhinduka. Sase aho ndabishimiye cyane. Ugize umwaka uri Miss Popularity, kandi abantu bacyagukunda. Hari n'akazina bakwise nirinze kukavuga, geretse wewe nyine ukambwiye hajya bakwita Igisabo. Aho uciye mu mujyi barakuzi, uracyari populaire. Hari icyo byaguhinduye kugera iyo fame yawe, iyo popularité yawe, hari icyo byaguhinduye mu buzima? Oya, na kimwe yigeze bimpinduraho. Nagumanye gukunda Imana no kuyisenga, niyo rero yakomeje kugenda inyobora intambwe ku yindi uko mfite kubyitwaramo. Nubwo rimwe na rimwe I have to admit ko ntabwo biba byoroshye. Iki ngicyo we have to be clear, tukaba honest, ntabwo biba byoroshye, ariko nyine Imana wagendanye nayo kuva uri mutoya ntaho uragera, ugakomeza kugendana nayo igize aho ikugeza, ukomeza kugendana nayo kugira ngo ibe yakugeza naho hisumbye aho ngaho. Ibyo ni ukuri cyane cyane. Imyaka murimo, inshuti mufite, ibiri aha hanze n'umubiri ubwawo, physiology yanyu, anatomy yanyu, cyangwa se uko bimeze mu mubiri, iby'amaso areba, iby'amatwi yumva, aho mucya hose, aho mugenda, hari ibigezweho. Kubona rero mubasha kurwana nazo mukabitsinda, nuko hari principe yo kumaramaza. N'ikindi wenda navuga kiba gitangaje muri byo, iyo umaje kugera aho ugeze, tuvuge wamaje kubona nk'iyi platform ya Miss Rwanda, umwana w'imyaka 19 cyangwa 18 ntabwo aba kigaragara gutya. Byanga byakunda urakuri imbere y'abantu, no kuvuga yuko uko mugenzi wanjye turi mu kigero kimwe azanganiriza cyangwa azamvugisha n'ibyo azanye expose aho, ni nabyo wa wundi unsumbye cyane unduta azanye expose aho.
so ibyo byose rero ni ukugerageza nyine ugashakisha ubwenge bw'Imana kuko utabufite ushobora kuyatamo n'uwari ugufitiye icyizere akaba yakigutakariza. Urakoze cyane Lilian. Urumva ubu ufite imyaka 19 ubu 18 abandi urungano rwawe ubu rero nukiri kuri level imwe na wabime ntabwo muresho. Bon, dushobora ko tutareshya ariko baracyari inshuti zanjye ni babandi turacyabana nk'ibisanzwe. None se urumva stati urimo ibyo ari byo byose ntugomba kwikomporta nk'abari abantu. Hari uburyo ugomba kwifata kwitwara, ubwo buryo ntibukuvuna. Bon, ntabwo navuga ko bumvuna, nuko ibyo byose ubizi neza ko ugomba guhindura icyitiro ufite, gusaba guhindura imyitwarire yawe. Hari byinshi uhindura ku myitwarire yawe, ntabwo bingora rero nibisanzwe. Nibisanzwe. Reka nkubwire njyewe ntaraba pasiteri kiri umunyeshuri, haraba umuntu w'abantu benshi amateleviziyo n'ibiki, nigendera n'urukweto rwanjye. Nakundaga kurya ikigori cyo kunzira, kundaga kurya ikigori cyokeje kumbabura. Urabona abagore bose ibigori kunzira haryeyo cyangwa ubunyobwa. Rero ubu bisigaye bingora kubera urwego umuntu aba arimo. Ntabwo nava mu modoka ngo manuke njye munsi y'inzira ngura ikigori, kandi nakundaga kwirebera icyokeje neza nkakireba nkagifata. Ariko ubu biragoye. Utwo tuntu rero ndadukumbura, nkumva ndashaka kurya icyo kigori cyangwa se kurya bunyobwa bwo mu nzira, ariko sitatu umuntu aba arimo ntikwemerera. Bisaba rero imbaraga zo mu mutima kumaramaza, ukavuga ngo okay, n'uru rwego ndimo hari ibintu ntazongera gukora nakoraga tarabwiramo. Nuko ngo tiwangi inshuti zawe ntabwo uzigizayo, ukomeza uri kumwe nazo, gusa hari izo bakujyanamo bitakiri mu rwego rwawe. Hari ukwambara bitandukanye. Umwana w'imyaka 18 yambara ipantaro ikagwa hasi, nyampinga, ibyo ntitwabyemera. Ibyo urimo byonyine ugomba, kuko wowe ntitukubona nka Lilian, turakubona nk'u Rwanda. Niba u Rwanda, abanyarwanda bose, igihugu cyose barakwemeye ko ari wowe utubera umukobwa mwiza mu gihugu, nyampinga, uko witwara kose nitwe bizareba. Bishobora kutwikira cyangwa ushobora kuduhesha agaciro. Ibyo rero bisaba kwitwararika mu mvugo, kwitwararika mu ngendo, kwitwararika no mu bitekerezo. Burya hari ibitekerezo bimwe ubu utagiha umwanya, ugomba kubyanga pe wowe tiwabitekerezo uraje, ariko ntibigishobotse. Iyo uza mbere ntarabanyampiga, utarabanyampiga washobora kuva ukajya ukigendera Nyabugingo ni Nyamirambo, ukiryamira ahantu ku nshuti zawe cyangwa se akicukiro ku mufrende wawe, mukaramutera inkuru mu gito. Ariko ubu nawe kurara, nawe harabaze. So umuntu wari wese wagufata mu ngwino urare hariya, oya, kuko uduhesha ishema, uduhesha agaciro. Ibyo rero bisaba ingufu. Izo ngufu muzikura mu Mana, muzikura muri determination. Uko mwidetermine muri mwe mwamaramaje, ukavuga ati wakinuwe, uri cyiza, wa muntu uri mwiza, ariko kubw'umwanya ndimo simbishoboye. Nibyo Daniel yavuze ngo ibiryo banzaniye by'ibwami ndabirya, ariko biranyanduza. Rero mpisemo inyama bampaye na vino kubireka by'ibishyimbo. Bibiliya aravuga ngo mwumve ibishyimbo. Urumva ko rero inshuti zanyu niki, hari aho mutazahurira hamwe, hari aho mutazahurira hamwe. Ibyo ni ibintu ugomba kwakira mu bitekerezo byawe, mu mutima wawe, atari ukubasuzuguye, atari ukubanze, ariko uri ku isonga, uri nyampinga, uri ku mpinga, n'ubwo ngo uri hejuru. Wa munsi nanjye naraye nicaye kandi hari kuwa gatandatu nari mfite inyigisho mu gitondo ngomba kwigisha,
ariko nicaye ntegereje bagashiramo muziki nkavuga mana yarangiye vuba tukareba Nyampinga uza, ariko ndakurikira ndakurikira kugeza nkubonye rero ndavuga Imana ishimwe, urambara neza, ndavuga uyu ni ugiye kuduhagarira mu gihugu cyacu. Ibyo byaranejeje cyane, kandi mbona ko wowe uzi Yesu Kristo ugiye kumwereka ku isi yose. Ririya joro abanyamakuru, abanyarwanda, abatandukanye, abakurikira amaradiyo, abantu bose niwe wavuzwe, na n'uyu munsi niwe uri muvugo. Ariko icyiza kuruta ibindi ni Yesu kuri iyo bakuvuze Yesu kurimo ntabwo icyubahiro, Yesu kurimo arakomeye. Ubu rero turamukunda kandi tumukundishe n'abandi. Ese ugira umwanya wa privé wo gusenga, bamwe tubwira ubusabane bwawe n'Imana uko bumeze gatoya cyane. Ikintu burya Imana ni umuntu ngira n'ubusabane cyane nawe. Nta gihe nasenga, igihe cyose iyo byutse urasenga, wajya kurya ugasenga, igihe cyose urayiyambaza, nta gihe nasenga ndasabana nayo igihe kinini cyane. Ibyo ni byiza cyane gusabana n'Imana, kuko umuntu asabana n'Imana mu buryo butatu: usabana nayo mu ijambo ryayo, mu masengesho, no guterana n'abandi, kujya mu materaniro cyangwa se kubana n'abandi basenga. Kuko urabona urukwi rumwe ntirwakwatsa umuriro, ariko iyo ruhuye n'izindi nkwi umuriro uraka. Rero niyo mpamvu guterana ari ngombwa, gusoma ijambo ry'Imana ni ngombwa, ndetse no gusenga uri wenyine mu cyumba cyawe gutyo. Ese nawe wakomeje izo habitude zawe gusenga ukunda Imana? Ndabizi ukunda Imana cyane, no mu rubyiruko rwose wari shape cya gihe, na n'uyu munsi uracyakomeje. Ntibyagusubije inyuma kutabaye Nyampinga mu bivemo, ahubwo byanteye imbaraga cyane. Ndavuga Mana, ntabwo imodoka ngitsindiye, ariko nzakunambaho kugeza igihe uzayingezaho. Ntabwo ntsindiye ibi n'ibi, ariko nzakunambaho kugeza mbonye nanjye mbigezeho kubera wowe. Okay. Imana ishimwe cyane. Urabona ko mu by'ukuri kuba umuntu adacika intege ngo yange Imana kuko atabaye Nyampinga, nazo n'izindi mbaraga, kuko uba ufite expectation ibyo utegereje. Ndabizi ko abantu benshi bibaza, dore murakijwe mwembi kandi waje mu irushanwa ry'umwaka ushize, wewe muri irushanwa mu Nyampinga. Abantu bashobora kwibaza ati se ni icyaha cyangwa si icyaha kuba Nyampinga? Abantu barabibaza, nanjye babimbaza, ndaza kubasubiza, ariko ndagira ngo mbanze mbabaze, ese urumva wowe uhamanya n'Imana ko ari byo cyangwa atari byo? Njye numva ari byo. Umva ari byo? Wumva nta cyaha wakoze? Ntabwo numva, kuko ririya rushanwa nta cyaha mbonamo kirimo. Ntabwo nta bikorwa, hari amarushanwa menshi tuzi y'ubwiza usanga haba harimo bagutegeka kwambara, nta busa burimo, ahubwo ni ubwenge, umuco n'ubwiza bwongera. Ibyo byose rero ubwo bwiza no kwerekana ubwiza bw'Imana. Ntabwo numva ari icyaha njyewe. Ntabwo ari icyaha, niko byumva. Urakoze. Reka tubaze Honorine nawe, wumva ari icyaha Honorine? Oya, ntabwo ari icyaha, ahubwo nyine ni opportunity wa mugani yo kugira ngo ugaragaze koko ubu Yesu kurimo ahagaze gute, ese ni gute yakiza abantu. Ntabwo nemera ko ari icyaha, ahubwo ni opportunity nziza, nk'uko abantu bashobora gushyigikira abana babo kuba bajya mu marushanwa ya debate, let's say, kuko nibyo byose bibera muri boot camp. Ni nako bana bashyigikira kujya mu marushanwa ya Nyampinga w'u Rwanda, ariko none still kuko of course habaho kumva ko ngo umuntu wagiye muri iriya rushanwa hari ukuntu asohoka ameze, bikamuhindura, bikamugira gute. Ariko ibyo mpamya n'umutima wanjye ko biterwa n'uburyo kiyego umwana yarezwe kuva mu buto bwe, n'indangagaciro wamubitsemo nk'umubyeyi, ariko kandi n'uburyo wamuyoboye mu nzu y'Imana kugira ngo ajye kwigirayo. Honorine, wigeze guhagarira inteko y'abana mu gihugu? Yego. Uracyabihagarira? Bamwe tubwira niki wakoraga icyo gihe
icyo gihe navuga ko nari nkiri umwana uyu munsi iyo ntekereje ndavuga ati uwansubizamo ibyo ari byo byose nakora ibirenze ibyo nakoze, ariko inshingano zanjye mu by'ukuri byari ukuvuganira abana batoya, abana turi mu kigero kimwe kuko ni kuva ku myaka 9 kugera ku myaka 18. niwe wari ubahagarariye mu gihugu cyose. Iyi ni Nyampinga nayo yo mu bwenge yo mu bana, urumva ko Imana yikuzamuye gahoro gahoro niko Imana igenda ikora. So byari kuvuganira nyine abana, ariko kandi no kugeza ibyifuzo, kubavuganira ibibazo byabo no kubigeza ku bayobozi bakuru, ariko kandi nanone no kubibutsa inshingano zabo no kubabera urugero rwiza. Kubabera urugero rwiza. Ikibazo nari mbabajije ni ikibazo nanjye reka ngira icyo ngisubizaho. Bagize se kuba Miss ni icyaha cyangwa se kujya mu marushanwa y'ubwiza ni icyaha? Ndagira ngo tubanze twumve icyaha niki mbere yuko tuvuga icyaha. Mbere ya byose ni ukwica itegeko. Iyo ugiye kuri feruje ukayiviyora ukayicaho, kandi itegeko rivuga ngo nuhagera hari wa mutuku uhagarare ugatambuka, ukoze icyaha. Iyo ugeze ahantu ukasanga ibintu bitari ibyawe ukabitora, ntawe uguhaye uburenganzira ukabijyana, ubukoze icyaha. Iyo wifuje ikintu cy'umuntu ugashakisha uburyo ukimwiba utagiherewe mu mategeko, kuko iyo nguhaye iyi iPad ni ukuvuga ngo mba nguhaye uburenganzira, havuga ati ndayikugabiye n'iyawe, ndayiguhaye yari iyanjye, ayo ni amategeko, donc ninjye ubiguhaye. Ariko iyo uyihaye uba ukoze icyaha. Icyo gihe rero icyaha ni ukwica itegeko. Ese umukobwa ugiye hari imbere hagiye kwerekana ubwiza bwe Imana yamuhaye, hari itegeko abayishe? Ndumva nta tegeko abayishe. Cyane ikindi cya kabiri nacyo icyaha kiza nk'uko Nyampinga Liliane avuze, iyo ugiye imbere y'abantu ukiyandarika ugasebanya cyangwa se bigatuma wanashuka n'abantu, ukabashukisha umubiri wawe, ukabashukisha uko uteye, bigatuma abantu bava mu bitekerezo bizima barimo bakajya mu bindi, muri make ukiyandarika, icyo kiba ari kibi. Umumisi wiyandarika ndumva uwo tutamushyigikira, kugenda yambaye ubusa agira gute. Ndatekereza ko n'umuco wacu mu Kinyarwanda nawe utemewe uretse n'Imana yonyine, n'Imana na Bibiliya byemera. Nkumva rero kuba Miss nta cyaha kirimo. Icyaha no kwica itegeko ry'Imana. Umuntu yakwibaza ati se amarushanwa abaho muri Bibiliya yabayeho? Kugira ngo Mozeste yararushanwe mu bakobwa, avamo uwa mbere, aba mwiza, kugeza igihe yakijije ubwoko bwabo bugiye gutsembwa. Nkatwe rero abana b'Imana, intego yacu yo kuba Miss ku bakobwa bacu ni iyi. Ndumva intego icyatuma tubashigikira ndetse tubashishikariza kubibamo ni ukugira ngo intego ya mbere mwe muba mukijwe cyane cyane muzabere urugero abandi. Uko umuntu nabona ati uriya Miss arakijijwe, nawe azinze ati uzi ko kagakiza ari seriyo, umuntu ukijwe, kuko abantu bazi ko gakiza ari abantu babi, hari abantu batize. Hari ukuntu abantu bafata gakiza bakumva bashonje nibo banyiri gakiza, uwishwe n'ibibazo niwe ujya gusenga. Izo ni verisiyo za kera abantu bagiraga, ariko siko bimeze. Abakizwa harimo bakobwa beza nkamwe. Dore umukobwa wa mbere mu gihugu ni umukiza. Urumva umukobwa ufite operate wa mbere mu gihugu ni umukizwa. Murumva ko ya filozofi abantu bagiraga, bari bazi ko abakobwa babi ari bo bakizwa cyangwa abahungu babi ari bo bakizwa. Ariko ngo ko abakobwa beza arabo kujya kwiyandarika, arabo kujya ahantu habi, arabo guhinduka indaya, niko abantu niko isi byumva. Ariko
niba nabo mu minsi nzi Yesu, ijambo rya mbere hari inyigisho ntanze ku bantu benshi. Icya kabiri, ngiye kuba icyitegererezo ku bantu batandukanye. Icya gatatu nanone, ngiye guhesha Imana yanjye icyubahiro, ubwiza yampaye ngiye kubwereka abantu ko ari umwanditsi aravuga ngo ndagushima ko wandemye ndi mwiza. Imana turemye turi beza. Imana rero iguha ubwiza n'isi ikabumenya, kuki tutayishimira? Nkaba mukuri numva nta cyaha kirimo. Icyaha cyabamo ni igihe ubaye misi none ugakorera mu ibyaha, cyangwa se ukayobya benshi, cyangwa se ukica amategeko, aho ni icyaha. Ariko ukomeje kuba wowe bijya twavugaga, ugakomeza kugira indangagaciro z'umwana muri wowe, nta cyaha kirimo. Hari n'uwabaza batese mwabashigikira. Ndagira ngo twabashigikira, ni nayo mpamvu turi hano namwe. Nta kibazo, twabashigikira, twabasengera. Imana yabikunda ukaba we, itabikunda nanone undi akaba we. Cyane cyane nkawe twaragushigikiye, turagusengera, ndetse uramutubwira. Ariko icyo nagukundiye, wagiye ufite intego, kandi niyo ntego urimo urayigeraho n'uyu munsi, nubwo utabaye Miss Rwanda wa 2017, ariko wakomeje intego yawe wiyemeje. Ndagira ngo rero mu magambo magufi dusome ijambo rito riri mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere tujya kurangiza, hanyuma mugire n'icyo mubwira abadukurikiye. Ndabizi ko bafite ibibazo byinshi, barandika bakabaza n'ibyinshi ari twabivamo, ariko ndabizi ko mubasigiye inyota. Ubwo n'igihe bazabaza ibibazo nzabibohereza muzabasubize. Igitabo cya mbere cy'Abakorinto ibice 9 ku murongo wa 24 kugeza kuri 25. Timuzi yuko mu birori abasiganwa biruka bose ari kugororerwa kabumwe, namwe abariko mwiruka kugira ngo mugororerwe. 25. Umuntu wese urushanwa yirinda muri byose. Abandi bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika, naho twebwe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe iritangirika. Iri jambo riravuga ngo mu birori cyangwa se mu marushanwa bose baba biteguye ngo ariko ikamba rihabwa nde? Umwe niwe turi kumwe hano uyu mwanya. Abandi barirutse muri iyi course mwarimo mushakisha donc yo kujonjora n'iki byo mwize, ariko uwavuyemo n'umwe. Icyongeyeho nako mbere yuko mucyongeraho, bashiki bacu mutabashije kugira amahirwe yo kuba nyampinga nk'uko Nyampinga Liliane yamubaye, mubyakire. Akaba ariyo mpamvu ndi kumwe na Gisabo hano. Honore yari mu bagombaga kuba nabo mu ba mbere, ariko ntiyabo wa mbere. Uyu munsi turahana aguwe neza, anezerewe yishimye. Namwe rero mwari kumwe na Nyampinga Liliane 19 mwese mutabashimugirira aya mahirwe, ndabahugurira kugira ngo mubyakire, mubikunde, mukomeze ubuzima bwanyu, kandi rwose nimukike intege. Vision mwari mufite, bimwe mwavugaga muzakora, mukomeze mubikore nubwo mutabaye ba nyampinga, kuko Bibiliya yatubwiye ngo murushanwa muri benshi ikamba rigahabwa. Ntabwo twari kuri camo amakamba 20, byabaye rimwe, noneho abashinzwe kujonjora bahitamo Liliane. Rero ndabankuraja namwe timucike intege, kuko ikamba rihabwa umuntu umwe. Ariko mukomeze inzozi mwari mufite, mukomeze ibitekerezo mwari mufite, ndetse mukomeze kubankuraja n'abandi bifuza kuzaba abanyampinga. Mutababwira atasha byihorere hariya rwose, nikimenyane hariya rwose ibicamo. Oya, izo langage negative rwose nimuzikoreshe, ahubwo mwankuraja abandi bana mubabwira ati namwe mupima amahirwe yawe.
namwe mukomere nk'uko abandi bana babwira ati uyu munsi ushobora guca nk'uko bitacamo ariko ukomeze kuri wowe. Abandi bana rwose ntimucike intege mukomeze. Ikindi Bibiliya yatubwiye ngo natwe ngo abe ariko twiruka kugira ngo tugororerwe. Urumva ko Bibiliya aha ntabwo ihakana amarushanwa, ntabwo ihakana ubunyampinga mu nzego zose, ngo namwe mubikore kugira ngo mugororerwe. Ngo kandi umuntu wese urushanwa ngo yirinda muri byose. Ese ni ngibiki mwakoze, ni discipline ki mwari mufite hariya muri bootcamp? Ni bisanzwe hariya nta kintu gitangaje kirimo, uragenda ukaburiwe gusikirinda gukora ibitemewe ibyo bakubujije. Okay, none nkawe ndabona uri mwiza ufite na taye nto, niko wavutse cyangwa ugira no kwirinda cyane bimwe kuri ubu ngubu niko ngana, niko nagiye ngana, niko bamayika bangana abantu batazagira ngo niko nagiye nka taye nari narashakishije, niko nanganaga. Iyo niyo taye siko ugira Imana, abandi turazishakisha abandi dushakisha zataye bikadusaba umwanya munini. Waryamaga nk'amasaha ngahe urimo witegura? Mu rugo muri bootcamp, yaba no mu rugo no muri bootcamp ibintu byose byamutinze kuko ufite byinshi uri kwihuguraho. Urumva iyo ni discipline, babaha discipline mu gutekereza, mu kwihugura, mu kugira gute. Hari n'abandi nabo bakora ama exercice physique, ubwo ni nk'imyitozo runaka kugira ngo bagire imbaraga, umutima utere neza, ibyo byose. Bibiliya ivuga ko hari ibintu abantu birinda kugira ngo bagere ku kintu. Iyo ushaka kurushanwa hari ama discipline ukora. Nka discipline yawe ni iyihe ukunda gukora Honoré? Ngiye discipline yanjye personnel, by'umwihariko ndi muri kiriya gihe cyo guhatana, kuko jewe nari munini kandi byari inzozi zanjye kuba n'abanyampinga w'u Rwanda. So kuko nabyibuka ko nari mfite mbere yuko twinjira actually muri 40 jours zo muri 2016, nabyibuka ko nari mfite 80 kilo, kandi hariya ntago wemerewe kujyamo ufite hejuru y'ibiro 60 70. Icyo gihe nge rero nari mfite 84. So nagerageje rero uko nshoboye kose ibiryo ndabigabanya, amasukari ndayagabanya, amavuta ndayagabanya, vegetarian kandi ntabikunze. Yego. Kandi uzagweza kuri bya biro? Ibiro nabirabigejeje actually naramanutse mva kuri 82 njya kuri 64. Wabitwigishije wakizeho agashuri ka diet natwe tuwe. Ni discipline. Discipline, voilà, discipline. Mu bundi Bibiliya iravuga ngo mu barushanwa bose hari ikintu bahuriyeho, discipline. Yego. Discipline ituma ugera ku kintu. I agree with you. Discipline. Ukirinda amavuta, nirinda isukari, umugati, nawe narawuretse neza cyo koza nk'iyo bazanaga irindazi narawumiriza kuko ndarikunda. Yego, ariko mama nawe yarizanaga gake yasohoye kugira ngo atakugerageza cyane. Okay. Ndangiza rero Bibiliya yatubwiye ngo aba bakora bahabwa ikamba, ngo hari ikamba ryangirika n'ikamba ritangirika. Ikamba umuntu ahabwa arihabwa umwaka umwe, sibyo? Ubuza abanyampinga umwaka umwe, undi mwaka uritange undi ahabwa ikamba. Bibiliya itubwira ko hari andi marushanwa azabaho, kandi hari andi marushanwa ariho n'uyu munsi. Ni amarushanwa yo gusanga umwami Yesu, aho tuzaba dusa neza, twambaye neza, dufite ubwiza nk'ubu, twegera Kristo nk'umukwe. Kandi hari ikamba ryatoranyijwe, ngo iryo kamba ryo ntiryangirika, niba riguha uzarihamana iteka ryose. Iryo mu isi
umuntu arihabwa umwaka umwe akaritanga, ariko hari irindi kamba ryo mu bwami bw'Imana tuzahabwa iteka ryose. Iryo rero aba ryo duharanire ikamba ritangirika cyane. Iryo naryo rifite disipurine zaryo, kwitoza kwera, kwitoza ijambo ry'Imana, kwitoza gukiranuka, kwitoza gusoma ijambo ry'Imana, kwitoza kubaha Imana. Ibyo bigenda bituremera ikamba. Uko watakaje ibiro 60 nako 20 ukagira 60, ari nako dutakaza imitwaro yose twikoreye iyi si y'umubiri, dukoresheje intwaro z'umwuka wera, turya ibiryo byo mu mwuka kugira ngo tugabanye ya masukari na bya binure by'isi byuzuye imitima yacu, bya binure byuzuye ku mitima yacu, tubikebe tubikureho. Bibiliya iravuga mu gitabo cya Yeremiya ibice 4, Yeremiya ibice 4 ku murongo wa 4 ngo mwikebere Uwiteka kandi mukebeho ibikoba bitwikiriye imitima yanyu, mwabantu mwe b'i Yerusalemu, ngo mukureho ibyo bikoba, dukureho ibyo biro. Ibyo byose bivanwaho no kwakira Yesu, no gukurikira ijambo rye, no gusenga, no kubana n'abera, hanyuma tuzabona ikamba ritangirika. Nkaba nifuriza banyampinga bacu b'u Rwanda, abagize iyi myaka yose abanyampinga, no kuri uyu nyampinga wacu wa 2018 Lilian, nkaba nifuriza Miss wacu Popularity wa 2017 kuzagira ikamba ritangirika. Amen. Umunsi Yesu azagaruka muzahabwe noneho rya kamba ribengerana ritangirika ryo mu bwami bw'Imana. Ndangiza nsoza, sinzi icyo Honorine waha abadukurikira juste akajambo gato encouragement wagira icyo babwira, hanyuma nongere nje kuri Miss wacu wa 2018 nawe agira icyo abwira batwumva, hanyuma tuze gusenga turangiza. Bon, merci. Icyo ngiye numva nababwira nuko ibintu byose ubimenya ari uko wagerageje, kandi ntago umenya icyo ushoboye utaragerageza. Byanga byakunda ku muntu wari wese waba udukurikiye hari ikintu yumva yifuza kugeraho mu buzima, ariko akaba gifite bwa bwoba, ese bazavuga iki, ese nintabigeraho, ese nintsindwa, ese nibigenda gute. Ariko uko byahinduka ariko kose nutanatsinda byanga byakunda uzabyigiramo. Hari igitabo nahoze nsoma kirimo coach nziza nakunze, aravuga ngo ubwato mu by'ukuri buba buri safe ngo iyo buri ku nkombe, ariko ngo ntago ari cyo bwaremewe, kuko bwaremewe nyine kujya mu mazi mugakora. Kandi rero hari n'irindi, hari n'akandi kavuga ngo ifi ngo kugira ngo ibe yatinya koga, no, ibe yatinya kuba yafatwa kurobwa birumvikana, ariko ngo kugira ngo itinye kuba mu mazi ngo ntago byumvikana, ngo ibyo ngibyo ngo ahubwo ni challenge ikomeye ikwiriye overcoming. So niba rero hari wifuza kugira ikintu ageraho mu buzima, ndamushishikariza musubizamo imbaraga ngo gerageza, byanga byakunda hari ikintu uzungukiramo. Kandi mu kugerageza uzamenye ko byari byose uri uragerageza kwinjira mu muhamagaro, a calling. So don't focus on the gift but focus on the giver. Oh wow, ntutinde ku mpano hawe, utinde kutanga impano. Yego, Imana igumugisha cyane, urakoze. Iryo jambo ni ryiza cyane. Unyunguye na kandi ubwato bubara amahoro iyo butsitse ku nkombe. yego, Cyo ni cyiza cyane, ariko siho bwaremewe kujya mu mazi. Natwe nuko tugomba kwita mu mazi, nta kundi. Twe kuguma hamwe gusa ngo aha niho hari safe, iyi niyo comfort zone, ahubwo tujyari imbere. Ndagira ngo badukurikira murumva ibyo atubwiye, inama atubwiriye nziza. Urakoze cyane Honorine. Reka Lilian ubwira icyo ubwira abakunzi bacu bisaha y'agaciro kuri televiziyo Authentique na radio Authentique, akajambo gato bababwira nakaye. Murakoze. Icyo nabwira abadukurikiye muri aka kanya nk'inama, ibyo ukora byose, imigambi cyangwa se intego ufite mu buzima bwawe, buryo ujya ushyira Imana imbere, kuko nta Mana nibaza ko nta kintu na kimwe wageraho. Nk'uko Honorine yarabivuze, don't focus on what
On the gift, focus on the giver. Kuko niyitanga byose ni nayo ifite ubushobozi bwo kukugeza kuri icyo kintu ushaka kugeraho. Ntabwo ari umuntu uzabikugeza, nawe ubwawe ntabwo wabyishoboza atari Imana. Wowe mu bintu byose ukora ujye ushyira Imana imbere. Amen. Unyibukije iriya jambo rivuga ngo muri Matayo 6:33 ngo mbere na mbere mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka ngo ibindi bizaza. Imana tuyigira iya mbere mu buzima bwacu, nayo izatugira iya mbere muri byose. Mu buzima busanzwe izagenda ituzamura. Mu by'ukuri ntirutinde ku byo turonka, ahubwo dutinde kubituronsa. Bakundwa mukuri iki kiganiro isaha y'agaciro aho uri hose, twari dufitanye ikiganiro cyiza uyu mugoroba na nyampinga w'u Rwanda Liliane, ndetse n'uwabaye Miss ukundwa n'abantu benshi muri 2017 Honorine. Ndabashimiye umwanya mwicaye ku mateleviziyo yanyu, umwanya mwicaye ku maradiyo yanyu, umwanya mwicaye ndetse kuri Facebook zanyu na Twitter, muri mudukurikira ndetse no kuri mudasobwa na YouTube. Ndabashimiye uwo mwanya mwabashe gufata kugira ngo mutwumve. Mu by'ukuri muraba agaciro kuko turi mu isaha y'agaciro, natwe muduhesha agaciro ko mushobora kutwumva kandi mwari mufite ibindi mwari bukore. Reka rero turangizanye isengesho. Ngiye gusaba mu magambo magufi Honorine adusengera umugisha, hanyuma na nyampinga nawe adusabira umugisha, nanyize kuganira. Reka dufatane mu maboko hanyuma mukore isengesho rigufi. Reka duhere kuri Honorine. Uwiteka Mana yacu, turagushima turaguhimbaza kubwo umwanya mwiza waduhereye aha hantu, yaba twari abatumirwa hari byinshi twigiye ku mubyeyi wacu, yaba n'abari bakurikiye mpamya neza yuko bakurikiranye umutima kandi akaba hari icyo bungutse kubw'icyubahiro cyawe, kubw'umugambi wawe, kubw'icyo wumvaga wifuza kuganira. Ndagusabye nk'impuza rero kugira ngo ibyo ari byo byose twakuye ahangaha bibe impamba y'ubuzima, ntitubisige ahangaha gusa, ahubwo bihindure imitekerereze yacu, ibyo bizahindure n'imibereho yacu. Ndagusabye tubizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Imana nziza, turagushimira kubw'uyu mugoroba mwiza, turagushima ko watwashije tukaba twaje guterana muri uyu mugoroba. Tugusaba gukomeza kubana natwe mu nzira zacu, mu byo dukora byose uzubane natwe, aba ari wowe utuyobora, aba ari wowe utubera umuyobozi mukuru, kandi Imana tugusaba gukomeza kudutwikiriza amaraso yawe mu byo dukora byose, aho tujya hose. Tugusenze tukwizeye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mana urakoze kubw'uyu mwanya mwiza watuboneye, tukaba turi kumwe n'abana bawe washimye ko baba ibirangirire muri iyi si ndetse n'aho iwacu mu Rwanda. Ndagushimiye kubwa Honorine, ndagushimiye kubwa Liliane nyampinga wa 2018, cyane cyane ko bahaye agakiza, bakaba bakuzi kandi bakaba bagendera muri wowe. Ndabasabira umugisha utangwa nawe. Urakoze kubakunda kandi uzakomeza ubakunda. Urakoze kuri Imana yacu kandi urakoze kuri umwami wacu. Shimwa data, shimwa nyakubahwa, shimwa mutanga bugingo. Ndasabira barimo batwumva bose umugisha wawe. Ndasabira mwami kwihangana no gukomera kw'abakoranye bose amarushanwa batabashe kugera kuri uyu mwanya bashakaga. Ndasaba ngo bagirire neza nabo, ubahikinde icyerekezo kandi mwami ubakomeze. Nanone ndakwereka data abanyarwanda, abanyamahanga, abari hirya no hino barimo bakurikira televiziyo, iradiyo ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga hirya no hino. Nabo ndabasabira umugisha wawe. Abafite ibibazo bikemure, abarwayi bakize, abananiwe baruhure, abafite ibibazo bitandukanye mwami ubibemo. Muri isaha y'agaciro ubibuke, ubakemura ibibazo. Nuko data tubasize mu maboko yawe, tuzongera kubonana nabo turi bazima, tuganira, tuzongera tubigushimire. Icyubahiro kibi cyawe mwami Yesu uyu munsi n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Amen.